umuntu nahabwa agaciro, umuntu nasubizwe uburenganzira bwo ko ari umuntu, umubiri w'uwo muntu witabye Imana uba ugomba gusubizwa agaciro, cyane ko mu gihe yari muzima hari icyo aba yaramaze cyangwa se yaragiriye akamaro sosiyete, bityo atari byiza yuko abantu bagira ihahamuka ryo kubona batwika imibiri y'abavandimwe babo, ababyeyi babo, abana babo, inshuti zabo. Twishimiye kubasanga kuri uyu murongo waca bugufi mission Cyanama. Tubaha ikaze mwese bakunzi bacu, abakunzi b'ibiganiro byacu. Turagira ngo rero twinjiye mu kiganiro kitwa sobanukirwa, ariko kuri uyu munsi turavuga kuri gahunda ihari yo gutwika umubiri w'umuntu wamaze kwitaba Imana. Ese ubusanzwe uyu mubiri ugomba gutwikwa, uyu muntu witabye Imana, agaciro k'uwo mubiri nakahe? Ese umuntu agaciro ke nakahe? Ibyo turaza kubirebaho. Ikindi kandi turareba ngo mbese uyu mubiri ugomba gutwikwa ubusanzwe umuntu amaze gupfa bigenda gute? Ese Bibiliya ibivugaho iki? Abizera cyangwa se abemera Imana bose, abayisilamu, ab'abakristo, biri mu muco se wacu w'abanyarwanda cyangwa se uyu muco w'abanyafurika, abanyafurika n'abandi batandukanye. Ese koko uyu muco ni uwacu cyangwa se turimo tugomba kuvoma iby'amahanga? Ese ni iki cyakorwa kugira ngo noneho ubu butaka abantu bashyinguramo gwe kononekara, ariko nanone n'umuntu cyangwa se icyaremwe kigira agaciro, bitabaye ngombwa yuko uyu muntu agomba gutwikwa? Ndagira ngo rero tuze kuganira ku ijambo ry'Imana, tuze kubirebaho. Ikindi kandi ugeze kuri channel ubwa mbere, ni byiza gukora handitse subscribe. Niba usanzwe unayibaho, ni byiza gukora share na comment. Ikindi kandi ibisubizo cyangwa se ibyo mutekereza turabatumiye kugira ngo muzabyandike muri comment, kugira ngo mutubwire uko mubitekereza nuko mubyumva. Ariko nanone hakirindwa ko habamo kuvugana nabi cyangwa se gutukana, kuko abenshi bajya bakunda kubikoresha, ariko nanone ntabwo ari byiza. Ndagira ngo rero ko tugira ibindi tubivugaho cyane, tubanze ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana twumve ese ijambo ry'Imana ribivugaho iki, cyangwa se muri Bibiliya ibivugaho iki ku bijyanye no gutwika imibiri y'abantu. Ariko none tubabwira ko ari ubushakashatsi ngo bwakozwe na Minubumwe. Iyi ministeri rero ngo ubushakashatsi yakoze ngo yasanze yuko 61% by'abaturarwanda bemera yuko gutwika umubiri w'umuntu wamaze kwita Imana ngo ntacyo byaba bitwaye. Abenshi rero bagiye banagaragaza bavuga bati ese ubwo bushakashatsi bwakorewe hehe ko butageze ku bantu benshi? Iyo 61% yakozwe mu buryo ko bigaragara yuko atari byo. Ugasanga ko bamwe batabyemera, ndetse bamwe bakavuga bati kuki abo ngabo bashyiraho ayo mategeko badahera ku babo bitabye Imana ngo bagaragaza urugero nyine ari bo bajya gutwika, noneho hanyuma n'abandi nabo bagende bareberaho. Abandi nabo bakavuga bati birashoboka ko ibingibi bazabishyiraho mananiza n'ibiciro, bigatuma bamwe babikora mu buryo busa nkaho babuze uko bagira. Ariko nanone reka turebe ko ijambo ry'Imana ribivuga, hanyuma tujye twabona gukomeza. Turebye muri Yohana igice cyaho cya 19, tugiye gusoma nyine muri Yohana igice cyaho cya 19 umurongo wa 39, tugeze ku murongo wa 42. Avuga ngo na Nikodemu wa wundi wigeze kumusanga nijoro cya gihe araza azanye ishanga ivanze n'umusaga, kuremera kwayo kwari nk'ibiro 50. Bajyana intumbi ya Yesu bayizingira mu myenda y'itare hamwe n'iyo mibavu nk'uko abayuda babigenzaga bahamba. Aho hantu yahambwe hari agashyamba, kandi muri ako gashyamba hari imvashya itarahambwamo umuntu. Aho niho bahambye Yesu, kuko wari umunsi wo kwitegura kw'abayuda, kandi iyo mva yari iri hafi.
aho ngaho ni ijambo ry'Imana tumaze gusoma. Turebye mu itangiriro igice cyaho cya 3 tukareba ku murongo waho wa 19 kugeza ku murongo wa 20 haravuga ngo gututubikana ko mu maso yawe niko kuzaguhesha umutsima urinde ugeza ubwo uzasubira mu butaka kuko arimwo wakuwe uri umukungugu mu mukungugu nimo uzasubira. Uwo mugabo yita umugore we Eva kuko ari wenyine nabo bafite ubugingo bose. Aya ni amagambo aboneka muri Bibiliya agaragaza neza yuko umuntu yavuye mu gitaka ariko mu gusubira mu gupfa cyangwa se arangije ubuzima bwe hano kuri isi agomba kuzasubira mu gitaka byanga bikunda. Ntabwo uyu muntu azatwikwa, ahubwo Bibiliya ivuga neza yuko uyu muntu uyu mubiri wiwe uzasubira mu gitaka kuko arimo bavuye. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo kuba umuntu yatwikwa ntabwo bigendeye mu kuri kw'ijambo ry'Imana ku bakristo cyangwa se abemera, ndetse n'abayisilamu muri Qur'ani naho ntabwo yemera neza yuko uyu muntu agomba gutwikwa, bitewe yuko ngo aba ari nko kushinyagurira umubiri w'umuntu wamaze gupfa cyangwa se wamaze kwitaba Imana. Bityo rero Allah ntabwo iyo ngibyo yigeze abyemeza. No muri Qur'ani niko babivuga. Noneho ugasanga tugiye kwinjira mu yindi mico, haba mu muco wa Kinyarwanda. Umuco wa Kinyarwanda naho ntabwo twemera neza yuko iyo umuntu apfuye mu by'ukuri adatwikwa huko umuntu ashyingurwa. Na kera bagita abantu mu bihuru barabajyanaga bakabashyira mu ishyamba ry'inzitane, akaba ariho bashyira wa muntu bakamugobeka ahantu, ariko batavuze batereka uyu muntu atwikwe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Yo winjiye rero mu buryo bwo gutwika uyu mubiri, ubusanzwe hari abo barateganyije bagomba gutwikiramo umubiri. Icyo bita room burning ni icyumba rero batwikiramo imibiri y'abantu bamaze kuva mu mwuka, hanyuma hakavamo ivu. Iryo vu barishyira mu gasanduku bahereza nyiri umuntu wamaze kwitaba Imana. Abantu rero bakibaza bati ubwo bushakashatsi bwageze hehe? Bakavuga bati birashobora ko haba harimo n'uburyo bwo gutekinika, kubera yuko ntabwo abantu mu by'ukuri bakemera yuko imibiri y'abantu itwikwa, ahubwo hakagombye kubaho politike yo gufata abantu bamaze kwitaba Imana bakabashyingura, ariko noneho bakirinda gukora imva ziriho beto ngo bameneho beto, kuko iyo beto mu by'ukuri ntabwo ibizasaza, ibizamara igihe kirekire. Ayo makaro bashyiraho bizamara igihe kirekire. Mu rwego rwo gusigasira bwa butaka hakagombye kuba umuntu yasubirwa mu gitaka nk'uko nyine ijambo ry'Imana ribivuga, cyane ko umuntu mu kumushyingura ashyingurwa hagati ya metero 2 kugeza kuri metero 2 n'igice. Niba umuntu ashyingurwa muri iyo ntera ingana gutyo, ni byiza yuko uwo muntu agomba kuzamaramo imyaka runaka, hanyuma umubiri nyine ugahwana n'ubutaka, hakaba hakongera hagashyingurwamo umuntu cyangwa se hagakorerwa ibindi bikorwa runaka, ariko umuntu atabaye ngombwa yuko bamutwika ngo bakamushyira mu muriro. Ubusanzwe bavuga ngo abantu bazajya mu muriro nyine ni abakoze ibyaha, ni abakoze nabi. Bamwe bakavuga ati rero ubu buryo bwaba ari uburyo budatahuritse cyangwa se uburyo butumvikana neza, uburyo umubiri w'umuntu waturirwa cyangwa se watwikwa, byaba atari uguha agaciro umubiri w'umuntu cyangwa se ikiremwa muntu cyaba kidahawe uburenganzira cyangwa se agaciro mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Turagira ngo rero mu by'ukuri tuganire neza, turebe ese koko uyu mubiri w'uyu muntu ugomba gutwikwa, uyu mubiri w'uyu muntu wamaze kwitaba Imana, mu by'ukuri umara igihe kingana gite? Iyo umuntu amaze kwitaba Imana amara igihe kingana gute kugira ngo abe kubora? Ibivugwa rero ku rupfu ntabwo ari byinshi cyane, ariko noneho hari ibyo abantu batekereza
bavuga ku biba ku muntu umaze kwitaba Imana cyangwa se umaze gupfa. Ubushakashatsi rero butandukanye bwagaragaje ko iyo umuntu amaze gupfa ako kanya umutima urahagarara. Ubusanzwe gupfa ni umubiri utandukana n'umwuka, kuko umuntu agizwe n'ibintu bibiri by'ingenzi. Hari umubiri, uyu mubiri ugizwe n'inyama n'amaraso, imitsi n'ibindi, hanyuma hakabaho n'uyu mwuka abantu bahumeka. Ibi bintu rero ni ibintu bibiri bigize umuntu, kuko isomye ijambo ry'Imana mu itangiriro naryo rirabishimangira, aho bivuga neza yuko Imana yafashe umuntu, yafashe icyondo ikakibumbabumba hanyuma ikaremamo umuntu, ariko imaze kubumbabumba cya cyondo cyangwa se cya kibumbano ngo yagihumekeye mu mazuru, umuntu ajya yabona ku bantu. Sanzwe kuva ko umuntu agizwe n'ibice bibiri, igice cya mbere ni uyu mubiri nk'uko nabivugaga, igice cya kabiri ni umwuka. Urupfu rero ni ugutandukana k'umubiri n'umwuka, umubiri ukajya ukwawo hanyuma umwuka nawo ukajya ukwawo. Hanyuma rero nk'uko twadimo tubivuga, ubushakashatsi rero butandukanye bwagaragaje ko iyo umuntu amaze gupfa ako kanya umutima urahagarara, amaraso ntiyongere gutembera mu mitsi, umwuka mwiza cyangwa se twita oxygene ntiwongere kugera mu bice bitandukanye bigize uwo mubiri. Kutaboneka rero kwa oxygene bituma n'ibindi bice by'umubiri bihagarara gukora, itumanaho hagati y'ubwonko n'ibindi bice rigahagarara, ariko bituma umuntu atakaza, ibyo bituma umuntu nyine atakaza ubwenge. Mu masegonda 30 umutima uhagaze, n'ibindi bice by'umubiri biba byamaze gusinzira cyangwa se biba byamaze gusa nkaho biceceka burundu. Nibura hagati rero y'iminota 4 n'itanu umuntu amaze gupfa, mu bice by'umubiri aho oxygene yanyuraga atangira kwiremamo undi mwuka wa dioxide de carbone, icyo bita CO2. Uyu rero wihutisha iyangirika ry'uturemangingo twose tugize umubiri, tugatangira nyine gupfa twose. Urumva ko ni hagati ya minota, twavuze ko minota 30, nako mu masegonda 30 umutima uhagaze, ibindi bice by'umubiri biba byamaze gusinzira cyangwa se biba bitakishobora gukora nyine, bigatuma nyine ya oxygene idashobora gutembera. Nyuma y'iminota rero 30 noneho urumva ko tuvuye ku minota 4 kugeza ku 5, nyuma y'iminota 30 umuntu wapfuye cyangwa se avuye mu mwuka, ibice by'umubiri nk'impyiko, induba, umwijima biba byahagaze kubera kubura umwuka mwiza. Mu isaha imwe rero nyuma yo gupfa, ubushyuhe bw'umubiri w'umuntu buba bwagabanutse cyane, umubiri ugatangira gukonja, ukumva ko umuntu yatangiye kuba igiti kubera kwirunda kwa calcium mu mubiri. Ingingo zose mu masaha 2 ziba zimaze kuba ibinya, zitabasha kunyeganyega, bakavuga bati umuntu yabaye ikinya. Niyo mpamvu n'umuntu batangira kumwegeranya mbere y'ako kanya kipfa kugira ngo agishyuhiranye, kuko imubiri ubugibasha gukora, ingingo zazibasha gukora, ariko nyuma ya masaha 2 nyine ingingo zamaze gukomera. Uyu muntu abaye ategeranywe cyangwa se ngo bamupfunye, biba bitacyoroshye ku buryo bwo kumupfunya mu buryo bworoshye. Bitangira rero ku ijosi n'uryo ritangira kugagarara rigakomera, hagakurikiraho amaso ntushobora kuyahumbya mu nyuma y'amasaha 2, amajigo n'ahandi. Uvuga ngo amajigo ni imisaya. Nyuma y'amasaha rero 12 umuntu apfuye cyangwa se avuye mu buzima, kubera kwirundira hamwe kw'amaraso umubiri utangira kugira ibara risa n'ubururu, amazi atangira gukamuka mu mubiri, ushobora gukeka ko inzara z'uwitabye Imana, inzara z'intoki z'uwitabye Imana cyangwa se z'ibirenge ziri gukura, nubwo atari uko biba bimeze. Nuvuga ngo zatangiye gushokongoka, zatangiye kuba ndende. Ku bagabo udusabo tw'intanga tuba tukiri tuzima muri amasaha 12, kuko zo zipfa nyuma y'amasaha 36 umuntu avuye mu buzima. Nyuma rero y'amasaha 36 ibice bimwe bitangira kubora bihereye mu mara n'urwungano ngogozi rwose, bikagenda bikwirakwira kugeza ku mutima n'ubwonko.
inda itangira kubyimba, uruhu rugakanyarara, mu gihe umubiri utangira gusa n'icyatsi. Nyuma y'ukwezi umuntu amaze kuva mu buzima cyangwa se amaze gupfa, umubiri uba umaze kubora ku kigero cya 60% ndetse amagufwa amwe n'amwe agaragara. Iyo hashize rero imyaka 2 amagufwa nayo atangira kubora cyane iyo ari ku gasozi. Mu gihe umuntu washyinguwe mu butaka bishobora gutwara imyaka runaka kugira ngo itari mikeya kugira ngo amagufwa nayo abore. Ahangaha bateganya ko hagati mu myaka 20 mbere yuko imyaka 20 igera amagufwa nayo aba arimo abora ndetse arimo agenda ashira, ariko igitinda cyane ku mubiri w'umuntu kubura cyangwa se kurangira n'uyu mutwe umuntu afite, cyangwa se twiki twakwita nka casque cyangwa se umutwe w'umuntu niwo utinda kubora. Nkuko rero tugiye tuyibasobanurira, ibi ngibi nivyo ubusanzwe biba ku mubiri w'uyu muntu. Abantu bakavuga bati none niba umuntu amara kino gihe umuntu akaba adatinda, ni gute noneho uyu muntu agomba gufatwa agatwikwa aho kugira ngo abe yashyingurwa cyangwa se yahambwa mu gitaka hanyuma azabore nk'uko nyine biri mu myizere cyangwa se mu myemerere ku babyemera. Hanyuma noneho hakurikiraho kuba noneho habaho kuvuga bati uyu muntu wamaze gushyingurwa igihe runaka azaba yaboze, ariko noneho bakirinda kumushyiraho beto, sima, amakaro, ntibubakire imva ntibazubakire, ahubwo bakamushyira mu gitaka nk'uko bisanzwe. Ivyo rero akaba ari byo abantu benshi nibakomeza kuba bibaza, ariko none bakavuga bati uyu ni umugambi ukomeye cyane ku byanditswe byera kubizera utari mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Abakristo rero bakaba bavuga bati murabe maso, kubera yuko ibingibi ntabwo biri mu kuri kw'ijambo ry'Imana, ntabwo ariko Imana ariko yaduteganyirije. Imana ntabwo yaduteganyirije gutyo. Dusomye mu Ngoma za 2 muri Bibiliya igice cyaho cya 35, tugashingira nk'uko abami babagaho mu gihe cya kera. Naho haravuga andi magambo akomeye. Yusomye Ingoma za 2 igice cya 35 umurongo wa 23 kugeza ku murongo waho wa 24, avuga ngo maze abarashi barasa umwami Yoziya, abwira abagaragu be ati nimunkure ku rugamba ndakomeretse cyane. Nuko abagaragu bamukura mu igare bamushyira mu rya kabiri yari afite bamuzana i Yerusalemu, ahera ko aratanga ahambwa mu bituro bya basekuruza. Abayuda bose babi Yerusalemu baramuririra, nukuvuga ngo baramushyinguraga kandi bamushyinguye mu butaka. Kuva na kera rero mu muco abantu benshi muri Afurika bashyingura mu butaka, kuko ari namwo umuntu yavuye, ni nayo myizerere, ni nako buryo bwiza bukwiriye kuba buriho kugira ngo umuntu asubizwe iteka. Kuba umuntu yajya guturirwa cyangwa se gutwikwa ni nko gushinyagurira umuntu kugira ngo umuntu agatwikwa kandi cyari kiremwa gifite agaciro. Ikindi kandi abantu bakavuga bati umuntu w'agaciro, umuntu w'intahangarwa, umuntu n'umunyagitinyiro, akwiriye kuba yubahwa agatinywa mu buryo bwari bwo bwose, kubera yuko ari kiremwa umuntu adapfa kuba yarema ubu buryo bwose bwari bwo bwose, cyane ko iyo amagara mu kitse cyangwa se amagara arangiye udashobora kugira ubushobozi bwo kongera kuyamusubiza atari Imana imufiteho ubushobozi, kandi nako biri. Bene data rero mwamukurikira ibiganiro byacu, twavuga ko kwica ku mission tugira ibiganiro by'ijambo ry'Imana, ijambo ryo kubohora, tukagira n'amasengesho yo kubohora, amasengesho atambuka kwa gatandatu, tugira n'uburyo bwo kwiga Bibiliya. Ikindi kandi tugira n'amakuru atandukanye agize aho ashingiye ku myizerere n'imyemerere, ku madini n'amatorero. Tugira n'ikiganiro kitwa sobanukirwa, ari nacyo twe turimo dusobanurira abantu. Ikindi kandi tukagira n'ikiganiro kitwa ibimera mu buvuzi bw'Imana. Mu minsi iraza nacyo turajya dutambutsa
ko ibiganiro byacu biri muri rw'icyongereza tuzajya tunabishyira no mu kinyarwanda n'ubundi tunasaba ko n'ubundi muzajya mukurikirana ibiganiro niho tubasha kumenya bimwe mu bimera byabasha kutugira umumaro ku buzima bwacu cyane cyane mu kutuvura cyangwa se kudukingira indwara zimwe zikomeye zigiye zadukira abantu. Ahangaha rero hari indwara abantu batangiye kumenya imiti bagomba gukoresha za ndwara zimwe bavuga ko ari indwara zidakira, indwara z'igihe kirekire. Hano rero kuri Cyo Gufi Mission ubasha kuhamenya uburyo wazivuza kandi bukagufasha. Hari benshi batangiye gufashwa nabyo. Ikindi kandi urashobora kwamamaza bimwe mu bikorwa byawe uciye mu biganiro byo kuri Cyo Gufi Mission. Ndagira ngo rero inshuti zacu mwamuri kumwe natwe tubashimire cyane kuba mwabanye natwe, tubifuriza kugira ibihe byiza, kugira amahoro y'Imana, ariko nanone hamwe no gusenga no gusaba Imana yo mu ijuru kugira ngo urusheho kuturinda no kutugira neza, ariko nanone abantu twiha agaciro kacu, twirinda imico mvamahanga cyane cyane idafite akamaro, ahubwo tukaguma mu muco wa Kristo twahamagariwemo nk'abana b'Imana. Ariko nanone tukaba tunasaba ngo umuntu nahabwa agaciro, umuntu nasubizwe uburenganzira bwo ko ari umuntu, umubiri w'uwo muntu witabye Imana uba ugomba gusubizwa agaciro, cyane ko mu gihe yari muzima hari icyo aba yaramaze cyangwa se yaragiriye akamaro sosiyete. Bityo atari byiza yuko abantu bagira ihahamuka ryo kubona batwika imibiri y'abavandimwe babo, ababyeyi babo, abana babo, inshuti zabo. Reka rero tubashimire cyane, mu gihe byiza. Mwari kumwe na Pastor Christophe, mugira amahoro.